impamvu uri gutera bino bintu byose iri gutera ihungabana ni ukubera ko mama wawe aka kanya ari inyuma y'imigozi, ari inyuma afunze azira gucuruza, kunywa, kuranguza ibintu birirwa batubuza gukora, kanyanga n'urumogi, sibyo? Reka tuvuga ko byabareze byanabatunze, mwarakuze. Wowe urajya kuzana kwini mu buzima bwawe gute? Uzi ukuntu abayeho mama wawe nyuma yo gufungwa azira gucuruza urumogi. Ndakuzimije n'ubundi njye wakucanye. Hari umuvumo wa nyoko w'ibyo wakoze ukugenda. None ubundi dutangiye kumenya yuko ari wafungishije nyina. Reka part 2 ize tumenye n'ibindi bitandukanye n'uruhande wowe Miki tukuzimo urebe ngo harashye. Ubu nimba mbonye Miki arira ati mama wongera afunze, nyuma nkabamenya yuko ari wamufungishije. Wowe Miki ikintu gupfa n'umugabo kikonje guteza ihungabana. Ndavuga umugabo mwabyanye nabwo ni kuvuga aga, ariko ufasha umwana wabyanye na Sam umugize inzoka muri filime yawe. Ikintu kiguteye ihungabana ko Sam amagambo akubwira wowe ubwo utari kubasha kuyakira. Fasha umwana wabyanye umugize inzoka, rero ibyo muri kuvugana wowe ugahita uzana amarangamutima ukaza ukayatura ku bantu. Narinzi ko na breaking ibihu arabivuze Regis ngo uribuka umunsi umbwira ngo urashaka kuryoshya njyanye umwana wabo w'umuhungu bamurere. Yagize gutya yiyambura umwana ngo kubera yuko ashaka kuryoshya. Regis ngo amugira inama atari kuriyambura umwana w'amezi 3. Ibyo wakoreye mama wawe ubwawe ntibikagucira urubanza. Hari igihe byari n'umupangu w'Imana yuko iyo ataza kugeraho wenda ajya kwihanira, wari kuba nawe ari byo ukora. Uyu mukobwa ntabwo ari Regis gusa asebya kuri uyu munyamakuru twebwe twita ngo ni umunyamwuga, nabo yabyayemo nabo yarabashebeje kuri ibi binyamakuru. Si rimwe si kabiri twagiye tubona ibiganiro aza kwiriza ngo bamwibye umwana baramutwara kandi ari we wataye umwana ajya kumubajugunyira. Aba bantu rero bari bafite uyu mwana mu makuru mfite nuko basabaga ibiganiro uyu Emirene ati nyamara muradusebya, ntabwo umukobwa twamwibye umwana we yatujugunyiye umwana. Emirene nkwibutse yuko Regis yadakora Miki ntabwo bumwicaza kuri kamera kuko mbere yarahari utamuha kamera kandi wari uyifite. Icyo uziza Regis rero ubateranya nacyo turakizi, nuko yakwimye ibiganiro kugeza nuba kwimye ibiganiro musubira mu biganiro byose uyu Miki yakoze kwa Emirene. Ntabwo uri buze kubura amahano yasebeje Regis. None se urumva ibyo ngibyo bihatse iki? Uyu araza kuvuga ngo Regis ni umugirigiri imba ari umugirigiri imba ari ibiki? Niwe wamutumye ngo iyo nkora umwana ajye kumujugunya kwa nyirakuru. Ni Regis ashatse uyu mukobwa yamuzimya. Urukundo wabanyemo na Regis rwari true yaragufitiye kuko we nta nizina wari ufite icyo gihe ngo tuvuge ngo kukiyeho izina. Contrary we wari umukurikiyeho izina, bisobanura ngo nk'umuntu wari ukeneye ko akuzamura hari byinshi wamubwiraga. Uzi ko urukundo uyu Miki yagiranye na Regis, urwa Miki na Regis ruremere ku ruturunguru ari kumwe n'uyu ko wamugani hano hatameze neza hadakora. Uyu Irene niwe mubi muri iyi nkuru ya Slim Jesus. Reka nonye mbaye zikaze bakunzi bacu mbasuhuze mbifurize kugubwa neza muri mwese impande n'imande zitandukanye z'igihugu. Ni Slim Jesus TV ndetse na Laila Wiz Show. Urabona ko uyu munsi tugarutse mu kiganiro cyacu Mama White twambaye imyero. Hello, Tumeze neza cyane. Muraho Umeze gute se? ndaho ndashimira Imana n'abantu bake. N'abantu bakeya. Abantu bake cyane cyangwa ni bake cyane? Bake cyane kabisa. Bake. Amakuru se? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza cyane. Wese we murakoze kandi nuwo bita Semuhungu ukunda kwivugira gutyo. So uyu munsi rero tugiye kuba twakiganira ku nkuru z'imihanda. Inkuru z'imihanda navuga ko uyu munsi inkuru ihari ni inkuru ngiye kubona mbona mu kanya. Ni inkuru y'umuntu, ni inkuru ibabaje cyane, sinzi ibibabaje cyangwa se ishimishije. Ngiye kubona umuntu uwo bita Captain Regis yiteretse kuri kamera. Yego. Yiteretse kuri kamera arimo aravuga ko uwo bita Miki ngo yamwise umugirigiri, ahita avuga ati reka mvuge ngo impamvu ngo wafunzwe cyangwa se impamvu mama wawe yafunzwe. Wabibonye wowe iyo nkuru? Kumucera umenetse se. Yakabije.
nyumvisha tumve ndumva byanciye mu maso ariko sinabyumvishe neza. mbere ya byose reka mbanze mukinire akantu kamanze musubire mukinire akantu banze wumve. hari umuntu uza ariko agahindura amateka imigirigiri bayaragiye yisuwe cyangwa mwegereze sana numve noneho numara kugasoma urahita ugenda ni kuri Instagram ya Captain Regis n'ubundi werekana ako ngako karimo video ya Miki niko karimo imigirigiri. hari umuntu uza ariko agahindura amateka imigirigiri bayaragiye yisuwe some na caption soma caption Caption iragira iti imigirigiri iba yaragiye. Ese we imigirigiri ubwo ninde? imigirigiri baragiye Ariko shawe reka nkubwire akantu ko kwihenura ku isi mbona atari sawa. Bajya bavuga ngo kwishyira hejuru bigira gute, bibanziriza kugira gute, kugwa. kagiye yaba agiye kugwa se ubwo ngubwo nimba ari cyangwa ntabwo nzi wishyize hejuru ubwo muri make muri abo ngabo. Uyu mukobwa yishyize hejuru. None se imigirigiri hano wumvishe ninde? Ushyize mu nyurabwenge yawe tunagendeye n'ikiganiro mu kanya Regis asohoye kirimo uburakari bwinshi bigaragaza yuko imigirigiri yavugwaga hano niwe. Ariko Miki yabayeho neza ku buryo afite uburenganzira bwo kuvuga ko aho bari kumwe. Icyaba cyose buriya ntuzibagirwe umuntu wagukoze cyangwa se nta muntu ukora undi, Imana niyo ikora umuntu. Ariko uzubaho umuntu Imana yakoreyemo bwa mbere na mbere kugira ngo ubu uriwe wowe. Sibyo? Uyu Miki ntabwo twari kumumenya, yamenyekanye ari kumwe na Regis. Niwe wamuzamuye pe. Ariko abonye agize ahagera atangiye kumwita umugirigiri. Ariko sha kiramo za video mu kanya nze nkwereke. Ndi kumva nze nkwereke utuntu nikorera. Reka nze video ariko sha kanumve iyi ngiyi icyo yavuzeho. Hajemo indirimbo ariko nta kundi. Ariko mbere yuko tureba iyi video ndumva hari ama screenshot nigeze gufata mu minsi yashize. Uwo bita Regis yaje gupostinga kuri statut ya WhatsApp ati Kanombe ngwigaburira amata igacira amaraso muri Gasabo. Uwo mugani niwo yigeze gupostinga yigeze kuri urwo rwego se. None uwo bita Miki nahita postinga ati kavukire we tuza tugukorane. Zirahari. Abo bantu kuki byagezeho bagira n'urwango rungana gutya kugira ngo bagire naba bateranye. Reka mbanze mpere kuri icyo kintu. Regis umuntu uri kwivanga, uri no kuvanga Regis n'uyu mukobwa n'uyu munyamakuru. Wa mugani wayago ngo ntimukisetse ngo nk'intuza ngo mwikanira wa mugani. Ese nimba muri professional ko kuki muteranya abantu? Uyu Regis ntabwo tuyobeye yuko kuva mbwa mbere kuva yamenyekana kuva yazi imihanda atangira gukina filime yamye uyu munyamakuru Emile namutumira mu biganiro bye akamwangira. Reka mbabwira ahantu ibintu bizingiye byose mutazajya mubona abantu bashwambagurana kuri iyi mihanda araba babyihisha inyuma. Yego. Ntabwo wakabaye unaploading ikiganiro kirimo ijambo nk'iryo ngiryo uzi ko riri komeretse undi muntu utabikoze nkana. Yego. Ariko Miki bari kugushuka. Bari kugushuka kuko ntiwakabaye witerura ngo wihenangure kuri Regis ukabo bose nta waguhaye kamera. Yego. Regis niwe wagukoze. Yego. Regis ataza kuba hari urwego uriho nta rw'uburiho. Yataca mu migirigiri ntabwo ari kubageza. Iyo migirigiri urimo uvuga ngo yaragiye yitaza kubanza ngwize ntabwo buri mutera akabuno hejuru. Hari umugani bajya bavuga ngo sinzi urunyonga. Umugani urawuzi? Nuko ngo iyo Miki atangiye kubyibuha vuba. Bishatse kuba ko Regis atumaga atabyibuha. None se Regis yaramuryaga yonkaga amaraso ye. None se iyo imigirigiri yagiye
ukagera ku rwego rwo kubyuka avuga ati imigirigire yabagiye n'impamvu yabyibushye, ubona kuba yaratandukanye na Regis bitatumye abyibuha? ahubwo se wabanje ugahera muri background y'amateka ye. Uyu mukobwa ko ahubwo yakabaye ashima abagiye bamukora bose, harimo n'abandi ndibuze kuvuga. Uyu mukobwa ntabwo ndibuze gushinja Regis ko ari we watumaga atabyibuha. Amakosa ye n'ubupfapfa bwe nayo ubwabyo byatuma atabyibuha. Muri buki nkuru yigize kuvugwa ko ngo yataye umwana akamuta kwa nyina w'umuhungu bamubyaranye nawe, akamutaye afite amezi 3. Iyi nkuru Karara yarayikoze, abantu mumwita umusazi, urumva, mumwita umunyamatiku, ariko Karara yari mukuri. Uyu mukobwa yafashe umwana w'amezi 3 amujyana kumushyira iwabo w'umuhungu bamubyara, uko ni nka kwa nyirakuru ku ruhande rwa se. Ajyana umwana w'amezi 3 ni sacrilege, kuko uwo mwana bakiri muto cyane abakikeneye ibere rya nyina. Ntabwo yamujyanye kuko arwaye akeneye kujya kwivuza, ntabwo yamujyanye kuko ari ibindi agiyemo, yamujyanye kuko yaratangiye kwigira yaratangiye kuyoboka imihanda, urumva, arareba abona ntazabivamo ibyo kwirirwa afite impinja zizajya zimubuza amahwemo no kubura uko yikorera, avuga ati reka mwerekeze iwabo n'ubundi ni yare. Umukobwa akajya yirirwa ngo za Gisenyi, yo umwana yaramusize mu rugo, umwana w'amezi 3 ariyo za Gisenyi aririrwa araraye, umwana yabuze nyina. Ubwo buzima bwo bwonyine bwatuma ushonga, kuko umuntu w'umubyeyi ucyonsa, urumva, aba anakikeneye energy, sibyo? Ibintu bimwongerera imbaraga. Ntabwo wakwirirwa mu mayoga, ntabwo wakwirirwa mu bintu nk'ibyo ngibyo ngo n'ubundi ureke gushonga. Uyu mwana amujyana kwa nyina, kwa nyirakuru, reka mvuge kwa nyirakuru. Iyo nkora umwana w'amezi 3 amujyana kwa nyirakuru, byonyine inkomanga igukomanga ku mutima kuri icyo kintu ukoze, nabyo ubwabyo byatuma utakaza ibiro. Mbibutse rero ko uyu mwana yagarutse. Ubu ndi kubihuza kuba bwa mbere yenda yatakaje ibiro kuko kwera ibyo byose. Umwana ubu yaragarutse ku mpamvu za cya kiganiro Karara yakoze. Agaragaza uburyo umwana ari kwicwa n'inzara, yabaye imisatsi yacuritse, hanyuma agira isoni ajya kugarura umwana. Imbaragize isoni, mbaratekereje kabara akitekerezaho, akabona ko yakoze amakosa, agarura umwana, ubu barabana. Uyu mukobwa ntabwo ari Regis gusa asebya kuri uyu munyamakuru twebwe twita ngo ni umunyamwuga, nabo yabyayemo nabo yarabashebeje kuri ibi binyamakuru. Si rimwe si kabiri twagiye tubona ibiganiro aza kwiriza ngo bamwibye umwana baramutwara, kandi ari we wataye umwana ajya kumubajugunyira. Ibyo byarabaye. Aba bantu rero bari bafite uyu mwana mu makuru mfite, nuko basabaga ibiganiro uyu Emirene ati nyamara muradusebya, ntabwo umukobwa twamwibye umwana, we yatujugunyiye umwana. Bakamusaba ibiganiro ngo reka tuvuguruze ibyo tuvugaho, Irene akabibima. Ubwo se uri mu professional nyabaki ufata uruhande? Bundi umunyamakuru nimba wakoze inkuru ugomba no gutanga indi version, sibyo se? Bisobanura ngo rero hari amanyanga yanyu muba murimo, mwarangiza mukaza kwisetsa ahangaha, mwigiza abanyakuri, mwigiza abatagatifu, mwigiza ibiki. None reba ibyo utangiye gukorera Regis. Emirene nkwibutse yuko Regis yadakora miki ntabwo ubu mwicaza kuri kamera, kuko mbere yarahari utamuha kamera kandi wari uyifite. Icyo uziza Regis rero ubateranya nacyo turakizi, nuko yakwimye ibiganiro kugeza nuba kwimye ibiganiro. Niyo mpamvu iteka utajya ubura akantu musubira mu biganiro byose uyu miki yakoze kwa Emirene. Ntabwo uri buze kubura amahano yasebeje Regis. None se urumva ibyo ngibyo bihatse iki? Kuki muteranya abantu? Kuki mushaka gusopanya abandi bantu mukabagira babi, ahubwo ari mwebwe babi? Ese byari bikwiye yuko abantu tuma bagirana amakimbirane, cyangwa ahubwo watuma ya makimbirane yabashira? Yo niyo professionalism. Nimba uri mu nkuru, sibyo? Fata impande zombi. Bamwe bigusaba ibiganiro bavuze ati reka natwe dutanga ukuri kwako ngo ubibime. Wangiza izina ry'abantu, ntunatume baza kuri sukura bo ubwabo kugira ngo bagaragaze ko babeshyerwa cyangwa batabeshyerwa. Ibi nibyo byabaye.
uyu araza kuvuga ngo Regis ni umugirigiri mba ari umugirigiri mba ari ibiki niwe wamutumye ngo iyo nkora umwana ajye kumujugunya kwa nyirakuru oya iki kintu tugisubireho Regis niwe wamutumye ngo uyu mwana simushaka ko icyo gihe barabanaga simushaka mujyana kwa nyirakuru ntabwo mbizi ariko numvise Regis asa nk'uwabigarutseho ndaza kuguprengera ubyumve wenda uyu mukobwa ararinda avuga ngo Regis ni umugirigiri ntabwo ari we wamufashije kuzamuka akamukinisha mu mafilime ye ntabwo ejo bundi baranatandukanye yamwiyambaje akaza kumukinira muri filime ye ariko kuki mudashima kuki mutanyura Regis aka kanya ni umugirigiri umaze kumubyaza umusaruro waracuruje izina rye rikazamura iryawe none abaye umugirigiri hey natangiye nkubwira ngo kwishyira hejuru bigira gute bibanziriza kugwa ariko aba bantu bamushuka bari kumubeshya kuko ejo bundi Regis abishatse aka kanya yakuzimya rwose pe yakora iki se kugira ngo amuzimye Regis ntabwo umuntu wabaye nose Regis kuba atavuga cyangwa mwita amazina nk'uko yari kumwita nuko ari ikigoryi nuko ntabyiwaze ndakubajije Yesu yazimya Miki gute Regis yabanye na Miki mu nzu yego yajyanye na Miki wabo urumva ni ukuvuga ngo Regis hari amabanga yikoreye twe tutanazi ya Miki kandi yicaye hejuru adashaka kuvugaho yego aracyamubikiye ibanga ni ukuvuga ngo umunsi yahisemo kuvuga yego none Miki twaba tukimushakaho iki kandi twamaje kubora amabara ya nyayo ye kandi atari meza ariko uko byagenda kose kandi ko no mu kiganiro gisohotse hari ukuntu avunguyeho gatoya ariko basha arakuziye ufite ubwenge hamagara Regis mwiyunge hanyuma sahubwo ibi byo ntabwo biri buze kuzimya Regis utangiye kuzajya aburana cyangwa aza kuri social media aburana n'umukobwa ntabwo biri buze kuko none se abantu bakuvuga nabe wo gaceceka Regis se wa mugani ni Yesu bakubise urushyi rumwe hano aravuga ngo mutege n'urundi hano agatega n'urundi ntabwo ariko bimeze nimba umuntu nikoramo nanjye nkoremo nimba hari ukuntu umuntu ashatse kwigira mwiza kandi nyamara uzi ko atari mwiza garagaza urwo ruhande ari guhisha akira nk'uyumvishirize ni ikiganiro gisohotse mu kanya kuri YouTube channel yiwe Regis Kids ariko ukomeje kugerageza kubaho nyine ari uko ugerageje kumucuruza mu buryo bwihuse byawe uvuga ibyo ushaka nta kibazo urabyemerewe ni umukuru mbere nzana kuri kamera naje nyine mubwira neza ko ndikomeze sinzi kuvuga nabi ariko byibuze reka tuganire ku kintu wafungiye kunywa gucuruza ndetse no kuranguza ibi niwe bifuza ko tubivuga reka tubivuge kuko byari gutera ipfunwe bikagutera n'isoni ko ari we wabikoze reka tubivuge imbere y'abanyarwanda bikigiye kubivuga kuko niwo utumye mbivuga nyine tu nyibivuga ntabwo ari byo nari ndi kukubwira ni Regis ashatse uyu mukobwa yamuzimya bitangiriye kuri ibi none se ubu ngubu waza kutubwira ukanatwereka ko wa mukobwa wajyaga wiriza atwereka yuko atewe neza atewe umubabaro nuko yenda umubyeyi wafunze nkuko tujya tubibona tugeze tubona uvuga ati ubifitemo uruhare ifungwa rye wa muntu tuzakomeza tumugire impuhwe nahangaha rero n'izi nzira nakweretse uyu ashobora kunyuramo akazimya umukobwa nkuko yamwakije akanamuzimya uyu mukobwa baramushuka none se ugira ngo naba atakirebwa akakora ikiganiro kuri aba bose bamushuka akabona comment 2 3 10 50 100 zimubwira ati twarakumenye komeza urabibona komeza urabibona naho imbere nabonye Regis ari kuvuga ngo ukuntu bakwicaza bakagukora ikiganiro bakahita buri imodoka udafite ubwenge sibyo ko ntazi imbere y'itangazamakuru ngo mvuge ibintu bibi ku bantu nuko nta kintu byakubaka muri sosiyete nyarwanda nta kintu byakubaka mu bantu bireba ubw'amahanga abantu bose muri rusange wowe wicara ukareba uyu munsi
umunsi wariye uraryamye ariko kugira ngo ushime Imana yagurokoye handi yagukuye handi hari ukize mama wawe ushaka abanyarwanda bamenya ahubwo wowe ukumva umutima wawe ushaka no kugaruka ku ugashaka kumvugura mu manga nyine zawe ndakagirigiri ese muki ntabwo twasuye mama wawe ntitwamugenuye ntitwamugenuye ese uzi impamvu naje mbyukira umuntu ni ukubera ukosa wowe wakoze amugejeje hariya yari hariya sibyo ushatse yuko bino bintu zo tubivuge buriya sinakunda kubona umwanya nyine w'ibintu ariko wakoshije cyangwa arengera ese byose uvuga ukagenda ukicururiza n'abanyamakuru bawe n'emirine mugakora ikiganiro kindi mukamvuga ntabwo mushaka ariko ntimugaruke umuryango wanjye nanjye sibyo wagerageje uraza ugarura umudamu wanjye muri ibi bintu mufasha wanjye icyo ni process mariage nta muntu utabizi nubwo urabizi uzanye nyine ibintu by'ishyari ngo ntabwo muzicuza bana ukanakabaho ndakagirigiri yego ndi ariko amakosa wakoze agiye gutorwa muri imyaka igera muri 25 hariya biturutse kuri wowe ubwo niyo guteye ihungabana tuzi uburyo kugira abantu inama kugira ngo ufite ibitekerezo mu by'ukuri ntabwo ufite ibitekerezo bimwe ahubwo nuko rero rero wanywa ukavuga no kubandi bakakuyoborera bakarwara umwanya kuko ufite ibintu byinshi uzi ntabwo ufite ibintu byinshi uzi rwose nawe uri n'abandi niyo mpamvu ugenda akunda no kuza imbere y'itangazamakuru mu gihe kimuvuga ntabwo nshaka kuvuga ibintu bitubakanye ibintu se bitubaka ubundi bitumarira iki niki ni wowe mukobwa nabonye utareba nyine byibuze nibuka nk'uko abandi babivuga wibuka kuri n'umubyeyi uburyohe bikuribuka umunsi ukambwira ubundi ibyo si bihagije cyangwa hari ibindi buretse wari umuhungu wa murere nyine kuryoshye urabyibuka mugira inama nakubwira ngo nuko ariko si gufata umwana ukamujyana wari umuhungu ntukoro bizaba nari nzi ko na breaking ibihuha arabivuze Regis ngo uribuka umunsi umbwira ngo urashaka kuryoshya njyana umwana wabo w'umuhungu bamurere arabyivugiye uyu Miki iyo nkoye umwana w'amezi 3 amujyana iwabo w'umuhungu ubwo ni kwa sekuru umwana w'amezi 3 ubundi kugira ngo ave kwibere rya nyina kereka nyina yapfuye cyangwa se afite uburwayi bukomeye butuma atamwonsa ngo yarwaye amabere cyangwa se n'ubundi burwayi runaka nizo mpamvu zonyine numva zatuma umwana adahura na nyina ngo yonke kuri ayo mezi yego uyu we rero nta nubwo yabikoze kubera akazi avuga ati ubuzima bwananiranye n'ubundi inzara iranyica imunyambure reka njya gushakisha ubuzima ariko musige yagize gutya yiyambura umwana ngo kubera yuko ashaka kuryoshya Regis ngo amugira inama atari kuriyambura umwana w'amezi 3 ko kumujyana ariko reka nkubwire hari ibintu tugenderamo twita ngo ni ugutwika twita ngo ni ukugira ngo twamamare ngo tugende gutya ariko natwe ubwacu turi kwitwika yego uyu mukobwa iri jambo ashobora kuba yarivuze azi ngo ari gutwika none rigiye kumutwika none se ubu dutangiye kumenya yuko ari wafungishije nyina yego ibi byaje imihanda dore abantu muri comment bari gusaba ngo party 2 bagashyiraho imiriro bashyizeho imiriro ngo party 2 abantu bari kwaka party 2 party 2 umuntu ukunda Regis nkandireho party 2 uza ama party 2 ari muri izi comment harahiye rero reka party 2 ize tumenye n'ibindi bitandukanye n'uruhande wowe Miki tukuzimo urebe ngo harashye ibyo ngibyo wowe wita umugirigira gusoze urumva avuge ati ndakuzimije n'ubundi njye wakucanye ntago yamuzimye ariko ibyo bintu uvuga ni ibiki none se Miki nimba twamukundaga kuko yazaga akarira buretse ubu nimba mbonye Miki arira ati mama wongera afunze nkamugiriye imwete koko uyu mukobwa arirwana koko na mama warafunze nyuma nkabamenya yuko ari wamufungishije ndaza kuvana uyu mukobwa ndamukemanga ashaka kuba atafite umutima mwiza n'ubunyangamugayo bwe mukemange n'ibyo avuga byose nangere kubikemanga none se uzabugaruka umbwira iki kandi mbona ibyo uvuga bitandukanye n'ibyo uriwe wanyawe ndakubajije Regis mwitwara neza
mukobwa reka gushya ngo ugire utya wishyire hejuru urumva kuko Regis azi ibintu byinshi byawe ku kigaragara mwabanye mu nzu urukundo wabanyemo na Regis rwari true yaragufitiye kuko we nta n'izina wari ufite icyo gihe ngo tuvuge ngo ukurikiyeho izina contrary we wari umukurikiyeho izina bisobanura ngo nk'umuntu wari ukeneye ko akuzamura hari byinshi wamubwiraga mu rwego rwo kumwereka yuko umwitayeho umuntu wagejeje iwanyu urumva aricyo yasize amugejeje iwawe urumva ariko bari bakundanye bya nyabyo none se urumva uzi ko urukundo uyu Miki yagiranye na Regis nta n'urwo afitanye n'uyu ni Aga ninde Aga aya bararufitanye urwa Miki na Regis ruremere kuruta urunguru ari kumwe n'urwa Regis na Miki rwa mbere nuko rwa Regis na Miki rwa mbere rwo muri social media mpamvu bakubwira ngo inkovi ya mbere nyine ngo niyo ngo ibari the first sky is always the deepest kawa yakiri hadacurwa siko abantu za babivuga bavuga ngo the first sky is always the deepest ni ukuvuga ngo inkovu ya mbere niyo ibi yinjiyemo cyane nigera kure bigenza ngo umugirigiri wari umugirigiri se wanamuretse wanagiye ukajya mu bandi uracyamushaka hiye uracyasubiza amaso inyuma ureba iki kuko ko muzava nka ba Mukaroti Mukaroti baramubwiye bati hunga siga uyu mujyi kuko uyu mujyi turawukubujije jya ahandi ageze imbere yanga gukuraho amaso akomeza areba inyuma Imana yabigenje yamwise imugira inkingi y'umunyu buriya nawe bishobora kuza kumukoraho kuva Regis atangiye kumena imiceri urumva mu kanya turaje tubone n'ibishyimbo oya ati wanzanye mu kibuga reka dukine we yakimuzanyemo ubu noneho nibwo tugiye kubona umukino wa nyawo match tugiye kubona Regis na Miki yabo neza yagarutse rero kuvuga ngo Regis ngo arazima ngo ko yavuze kuri Miki ntabwo Regis twabonye atangira Miki ntabwo yamubanje si ukwitesha agaciro kuri Regis kwitesha agaciro kwa Regis nyine kuba yaza akavuga ku mukobwa nako ku mugore uyu ni kwitesha agaciro gute se kandi ahubwo none se amuvuga we yange kumuvugaho mbere yuko ibi byose biba ubu umuntu yakwanduriza izina wowe nubo erega hari ibintu utagomba gushyiraho comment hari n'ibyo ugomba gushyiraho comment biraza gusobanura ko aramutse atavuze hano twatwemera ko ibintu mikavuga byose ari ukuri mbere yuko ibi byose biba Regis yaje gupostinga kuri status nako kuri Instagram n'ubundi ati mama arafunze ashyiramo amarira afungiye iki Miki kwiriza no ndaje urumva ati nubaha igitsina gore ariko wowe wakabishe ibanga nicyo ndibwibagirwe ati wrong person wakirigisi diamond yakoze ku murizo w'intuza ati yakinishije idayimoni Regis yemeye kuba idayimoni ariko se wowe ari wo ari wo wowe ari wo umuntu akakugira ibintu bimeze gutyo uyu Miki sinzi ikintu akibaza sinzi ikintu agishaka kuri Regis baratandukanye sibyo ajya no mu rundi rukundo aramushakaho iki kucyo kimugarukaho Regis ni idayimoni niko yivugiye burya ariko nawe wabaryo rega buri muntu wese afite akantu akamaso ya Regis njya mbona riryo nanjye diamond uyu muntu wese afite impande ntabwo wakina n'umuhungu wizamura kuri 0 oya buri muntu wese ku isi ntibazakubeshye aba afite impande ebyiri hari uruhande rwiza avatuye umuntu ni marayika hari n'uruhande narwo yakwiyereka ukavuga ati mpuye na Sekibi yego ubu nibwo tugiye kubona ubusekibi bwa Regis ugiye nguyu ukunda kubagwa bavuga bagisiga babyita kubaga ukunda kubagwa na Miki mu minsi yashize hagiye hacaho n'ubundi still mbere yuko bashwana uwo bita Miki yari yabanje gukomoza ati ipine irishaje iyo amapine ashaje uyasimbuza ayandi ashaka kumvikanisha ko Regis yari ipine rishaje none uyu munsi yamwise ko ari umugirigiri ibintu byabaje Regis ariko hari abantu muri comment bakandika bati ijambo umugirigiri ntago ari ijambo ryakagombye kukubabaza
kuko nawe ufite umugore wawe ufite umukunzi wawe. ko mufite se wese yarivugiye iki ko afite umukunzi we nawe? We yavugaga ko ariko ni nkuko nawe ese undi wowe wavuga nawe neza umu ex wawe? Ese ubundi bwo kuki mugarukaho nimba nta kibazo mfite muri jewe? Kuki ubundi uwo mu ex mugarukaho? Uyu mugore ko afite umugabo babana mu nzu aragaruka kuri Regis amushaka hiki? Akabikora agamije iki rero? Nicyo nkubaza nanjye, arashaka iki kuri Regis? Afite umugabo babana mu nzu. Regis ntibagikundana bararekanye. Aramushaka hiki? Hagiye kunana umuntu akakubabaza cyane. Ukazajya uhora umwibuka ukumva wamuvuga nabi. Urasa ashobora kuba yaramubabaje? Ntabwo aba yarakubabaje, ubwo ni wowe uba wibabaza, ni nawe uba waribabaje. Ubu se tugende ku bikorwa Regis yakoreye uyu mugore. Yabanye nawe ari kumwe n'umwana akamugira inama, amwubakira izina, amuha platform, amuzamura kariyeri, aramufasha. Muribuka bajya bakora ibintu by'ibintuza by'ibipranka kuri iriya channel ya Miki. Regis niwe wayizamuye. Bakora ibintu by'ibivideo ngo by'amapranka n'ibiki n'ibiki. Nibura ubahira umuntu ako kana. Kuko urwego uyu mugore ariho Regis abifitemo uruhare. Kubera icyo utamwubahira icyo kintu? Agomba kukimwubahira. Umugirigiri ngo ntago byakubabaza, ariko uzi ko musetsa ntago byakubabaza se Regis ni marayika? Regis ni Yesu bakubita uruki hano agatega ngo bashyireho na hano? Ntago ari marayika ariko nanone. None se n'inshuro zingahe Miki amugarutseho urumva? Ibyo by'amapine ngaho ngo amapine arashaje. Ubu Regis haravuga neza Miki imigirigiri. Wenda tugaruke no kurundi. Ubu Regis we ahari avuga neza Miki. Wenda twumve ko ari Miki umuvuga neza, umuvuga nabi. Regis amuvuga nabi. Ariko nta bimenyetso tubifitiye. Hari ibyo dufite se? Nabyo. Niba koze nuko yamusembuye. Uyu Regis mu kiganiro cye reka nze makine uhumve neza wigeza kubikomokaho. Sorry ndabona na ka video bancarinze. Kanze anaro bino biboro bya TikTok nabyo. Ni fresh cyane. Hano afite umuntu watumaye neza dukase. utareba nyine byibuze nibuka nk'abandi babivuga ngo bikorera umubyeyi uburyohe bikwibuka umunsi ukambwira ngo kuba ari umwana wanjye byananiye ngiye kumufata mujyane iwabo w'umuhungu wa murere intego byose urabyibuka Ako kakavuzeho komeza nta kibazo. Komeza nta kibazo kumve. kumukuru bizakugora wanze kunyumva ndabikumvisha umbwira ko ukeneye nyine kujya mu zindi gahunda zawe nyine wamuse umugore bamwitaho wamuma urabizi turi kumwe ariko kakanya urabyibagiwe nagiye gufasha ukavanyira byinshi ibyo nagiye nkubuza ukabikora akanya uragutera ihungabana nyine ukaza kuvuga ibyo ushaka nawe ubwawe ntabwo azakubabarira wicara ubizi aravuze ngo mama wawe nawe ubwe ntazakubara. Yavuze ngo ni nko kuvuga uti umuvumo wa nyoko ukuriho. Komeza. Nicyo bisobanura. Oya. Buriya umubyeyi utakubabariye no kuvuga ngo hari umuvumo w'ukuriho. Nibyo Regis yavuze se? Nicyo bisobanura hano. Iyo umuntu avuze ngo umubyeyi wawe ntazakubabarira, nko kuvuga ngo hari umuvumo wa nyoko w'ibyo wakoze ukugendaho. Komeza praying aho ngaho mfite umuntu ubutunyoheje neza fresh. amagambo twaganira yibuka urumva arajyana ku ruhande wuri hano hirya ngira ngo urabizi imbere birabyuma amagambo yambwiye n'ibitagomba gukora harimo no kuvugurura iwanyu nta kintu urakora wowe ntugire ngo ni uko akanya ko nari muzima ngo nuko nibagiye ko nemera ibintu ubwiye ntazanabasha no kumukorera sibyo akanya umuntu wibereye mu bintu by'ubusinzi ntazi kaza ngo warakijijwe abantu bagakoresha ngo warabyibushye uri kumwe nanjye aho ubayeho nawe nawe ugaruka bimubwira ukanabyandika ntabwo tuvugana kuri WhatsApp ikibazo n'itani yawe ese ugiye guteza utagize intambara hariya ngo bitange ikintu n'iki ntabwo ruswa ariho kamera bivuga ngo niyo hatariho kamera nimuvuga n'ibyo biri byinshi wicara nyine nawe abanyamakuru bawe n'ibyo Umvishe ikintu navuze hano ko uyu munyamakuru ari guteranya bano bantu. Umunyamakuru ni urumva Miki yaciye ku ruhande abwira Regis ati hari ibintu twavuze ko ari akantu kasohotse sinzi ko ariho kamera. Byumvikana yuko hari ibyo baba bavuze bamugana byinshi biri inyuma ya kamera.
ariko umunyamakuru abona ntibihagije ariho Agashyiraho. ako Irene ubanza atari umuntu mwiza kuko ngo kariya kantu ntabwo kari abona ntabwo kagomba kuza mu kiganiro urumva yanagafashe Miki nimba ko kari ibyanyabo kuko n'ikiganiro kiba cyarangiye cyangwa kitaratangira we yagafashe ngo yitwikire nese uri muntu nyabaki wirirwa guteranya abantu uhondanya abantu imitwe nimba atari inzigo uretse gato buriya umwuga bitari porofesiyoneri bakora ibintu byinshi bitari ku murongo kandi babona ntabwo byari bibeshye Emirene ejo bundi wowe uza bikwibutse uwatanze muri aka kazi wasanze nifite abantu nishimishiriza abanyikundira ndetse nkorera n'akazi kanjye kandi nkakora professional urahaza uzanwa nanjye nakibite nakoraga muri Afrimax abanyarwanda babizi sibyo binjira mu itangazamakuru ababishoboye baguhaye ibiganiro impamvu ntaguhaye ikiganiro n'abanyarwanda bimenye n'impamvu najya nza mu biganiro umuntu ngo muza kumufata nk'umukeneye mukazana izo modoka zanyu mwarangiza kumufata akaza bakora ikiganiro akagira ibyo bimwe abanyarwanda mugacuruza yewe nawe akagira icyo amenyekanisha kwanza nta n'ikibagiye n'inyuma w'umukeneye ngo muhita musiga gutya nicaye kuri kamera uhita watsa imodoka ukagenda nyiri ikiganiro wakibona ukajya kwicururiza uyu mwana w'umukobwa urimo uracuruza ni umwana mwibuke ko tumufate nk'aho atameze neza wenda afite ibintu bimutera kuvuga ibintu atateguye byibuza nyuma bya ndireti igituga ngo ntukaganiriza abasazi mushyiravuze kuri kamera kugira ngo murabizi mukuru bigeze kutumira gushyira kugira ngo hari abantu mutemera gushyira kuri kamera baranabagaragaza mu ntara rero hari nabo mugomba kujya mushyira kuri kamera mubanje kumenya ko bameze neza mukanabaza mu wariye ese nta kibazo kindi ufite cy'ubuzima ukamenya none se Regis aravuze ngo sangwa garuka inyuma gusa mu ma message ya TikTok gusa urashyiraho n'akandi ka kabiri ubwo yego ni video ebyiri banyoherereje urayibonye indi ya kabiri nandi twayivuze ni iya mbere iyi twayivuzeho ni iya kabiri iyi ni iya kabiri twayivuzeho Yego. ariko se Yesu we Regis none harabihuye ati nimukaganiriza abantu nge ntabwo ndi gukoresha ijambo avuze ati nimukaganiriza abantu bafite mental disorder ati uyu mwana w'umukobwa akorerwa ihohoterwa ntabwo akagombye kuba akora ibiganiro ngo Irene amufatirana akoresha ise na icyo mbonye Kirene ntabwo ari umuntu mwiza ni ukuri pe none se nimba ushobora gufata ibintu bishobora guteranya abantu ubu se Miki aramukunze kuba yamukoresheje ikintu kimuteranya n'umuntu wamufashije uwamufashije akarakara akaba none agiye kumena amabanga ye ya nyayo urumva se atamwangije wa mugani mukaza mwisetsa ubusa na Miki nawe ntabwo ajya heza icyo nzi cyo nawe ejo arakora ikindi kiganiro kwa Irene kandi arabisubiramo arabakonfirimye rero ko wa mugani hano hatameze neza hadakora kuko nimba ashaka kuvuga ikintu kwa Irene akagaruka kwitanguranwa ko yakivuzeho ati nyamara umbabarira ibintu ntibyari bikwiriye ukongera ukagisubiramo hano uba ufite ikibazo biba bisobanura ngo urakoreshwa iyo rero dusanze ukoreshwa tukasuzuma tukabona ko hano wa mugani banza bidakora neza ugukoresha niwe mubi cyane kuko agukoresha ibyo ashaka kandi bibi bisenya uyu Irene niwe mubi muri iyi nkuru y'aba babiri ako se Irene ko numvisha ako shara ubufaranga babishyura je bisinzi ni mu bufaranga hari ubuntu bw'ubufaranga ngo babahereza aba bantu ngiyo mugiye gutanga ibiganiro yego buriya bufaranga rero bushobora gutuma wizirika ukiboha cyangwa ukirimbura none se kiriya kiganiro mba yagitanze bamwishyuye ubayo bamwishyuye yose agiye gutuma amabanga ye yarafitanye na Regis ajya hanze hari ikintu ari bumufasha hari ikintu ari buramire hari nawe bose ntagiye kumusenyera ku bikorwa bye yakoraga nawe kuki bundi bano bantu akenshi ndaza kwibaza nawe mu kiganiro twakoze numvise ukunda kuvuga umubabazwa n'insekwa Irene gutwaye iki none se ntabwo wumvisha ukuntu yisetsa nk'inkware wa mugani kwe kuko bavuze ngo ni imigirigiri iryo ni ijambo wakabaye useka bavuze ku mugabo mugenzi wawe sinyarumva ngo aho umugabo aguye barenzaho twatsira urase wamwita ayo mazina ari umu ex wakaza akamuvugaho amazina ngo ni umugirigiri undi akabifana nko gufana ukavuga ati uvuze ukuri sha ate urakoze kumvugira ako kantu wakabaye useka ijambo ngiryo ko binagusekeje da kuko bivuze wabikata mu kiganiro
kuko niwe weditinga nimba ataneditinga uweditinga ni umukozi we afite uburenganzira bwo kumubwira ati iri jambo rishaka aho riri urikuremo yaragamije iki gushyira hanze iri jambo Miki avuga nabi Regis nimba ataragamije gushyira amakimbirane hagati y'aba bantu babiri kugira ngo imiceri imeneke none do kabaye uwo Miki wiwe yabyazaga umusaruro dutangiye kumenya amabara ye ya nyayo tuzari byongera kutubwira nimba yongera kumuterera kamera ngo azavuge ngo mama we se wamukeraga kamera katubwira ukuntu mama wawe ngo afunze none Regis umucyara arawumenye bazongera kutubwira iki se azavuga kuri projet ze za filime kanange nisetse niko projet za filime urumva twamaze kumenya amabara ariko se isura twari tukuzimo irahindutse nimba nabaje ngukurikiye kuri iyo sura ya mbere nari watweretse hanyuma ukampindura nkabona birahindutse kandi bigahinduka bibi nzongera kuza kukureba yego uzamureba ega biterwa na story umuntu aba yakinnye sawa nyine ubwo nyine twatangiye kuri banyuzamo twatangiye kumenya abo muri bo wa mugani umuntu avuga ngo ni umugiri wumvishe uko naseka ariko kankini ugasubizemo kaga video wa mugani abantu ni gute umuntu avuga undi nabi ugaseka ukwenkwenura ukishima nyamara bino bintu tubibamo n'urwango kanze nanjye ugakwenkwenura wa mugani wa yagwarya avuze ngo iki kanange nisekere kanumve hahandi bavuga ngo umugirigiri niko nshaka wumve nimba ibyo bintu by'iseko uri kumbaza utabyumvishemo wongera ugakira kanze numve ushobora kuri hari abantu bashobora kuba batanabyumvishe nyuma y'akariya kantu ngo ni umugirigiri kakurikiwe n'iseko n'agatwenge wumva yuko agatwenge karyana no mu matwi none ukibaza ngo umugabo muzima araseka mugenzi we ko bamwise umugirigiri bigamije ikiganiro abantu benshi bari bagikeneye bigamije iki baza ko kimaze kurebwa na 32 mu masaha 2:28 muri analytique yacu imbere y'abantu nyine nako muri dashboard urumva Regis n'ubyipostinge mu kanya kuri Instagram ye aranje ati n'umusaza atinya nyina nuko nguko yapostinze ashyiraho so reka twikomereze ni intambara y'amagambo nyine ya dekaraye Miki ya dekaraye name hamwe ayirwana katwumve ngo umugirigiri tuanze tumushake twumva umugirigiri ahantu ari umugirigiri yamuvuze ngiye kumva numva umunyamakuru arakwenkwenutse kwe ariko basha muba mwanyweye ibiki bituma muza kwishimira ibibazo cyangwa se ko abandi bantu babatutse hari n'igihe umuntu abaseka neza niko hari n'igihe umuntu abaseka neza uko se umugirigiri ndi kubura kandi nawe nawubonye kanze ndeba hano yari yawushyize nitutanawubona turawushaka tuwongeremo muri iki kiganiro zana hano zana buretse wumve aha hari umuntu uza ariko agahindura amateka imigirigiri iba yaragiye yesu we nguki uri tuve niko kamera itari none se ni telefone yanjye ntabwo akwenkwenuye akanamusubirishamo ngo ngwiki ariko basha turabazi gasetse yikanira ako se okay so nubundi turi kugana ku musozo nimba umuntu yarakwimye ikiganiro ko ari uburenganzira bwe yego nta kibazo nimba umuntu yarakwimye ikiganiro yego ko ari uburenganzira bwe ko mukorana cyangwa ndetse ntimukorane yego kuki umugendaho ku buryo wumva yuko iteka wajya utumira umuntu uza kumusebya akasunda mugani ibi bintu ko mbizi ko ari iby'abana baba bari gutangira burira kenshi umwana abana bari gutangira itangazamakuru nibo bakora bene ibyo bintu agakora ibiganiro kandi bigakorwa n'abantu twita ngo ni abantu bari seriye erega cano iyo imaze kugera ahantu nk'aha ngaha iyi cano y'umukobwa yagiye kuvugiraho ibi ngibi ntabwo iba igikora imikino ya kiboyi nk'iyi iyi mikino barimo ni iya kiboyi yo guteranya abantu ngo buriya Irene yari yiteze yuko Regis ari bujye kuri Instagram gusa akandika urumva yenda nko gutanga support ngo yongera atumire ntuza Miki azayongera avuga ibindi niko acuruza
kumbe ntabwo arazi ko yari agiye kwitwika akanatwika n'uwo yashutse gukora ibyo akora. ni nka cya gihe afate uwo bita Aisha bikarangira Aisha zimwumiyeho abantu bari kuvuga ngo Aisha wahise ngo abasore bose ngo ni amagwesha. siho byatangiriye. niba uzi ko wakoze ikiganiro ahantu kumva hari akajambo kagucitse saba ko ako kantu bagakuramo. Ibyo bintu nabimwandikire mu nyandiko kugira ngo atazanagira ngo urumva ushaka ikimenyetso ku buryo nabisohora ibyo bintu ubona bimuregesha rega. hari ibintu utagomba gutangaza ko ako kantu ushaka kukavuga una brag sibyo udakomeje pe ugasanga akakwiciye izina ugasanga akakwiciye ibintu. Nese nk'uyu nguyu ntabwo avuze ngo ntabwo narinzi ko hariho kamera. Urumva we ashobora kuba atarazi yuko kamera bayisetinze. Ako kantu mukuru ubona yuko umuntu agacishijemo atari yagambire kugatangaza gakuremo. None uyu ni nako yagize intro abantu bagahereho ati no mugirigiri. Gusa urumva uburi Serena najya gaho gacyango no muzigizigi no muziga ryinyo rakazi. Ibyo ni ntuzani Primus cyaguka. Nje umugirigiri sinzi nicyo aricyo. Umugirigiri ubwo se umugirigiri ni iki? Tabizi se. Ni ikintu kidafite gahunda. Yesu we. Akafite ikinyarwanda uyu mukobwa gikakaye. Kimwe cyanyacu. Ako Regis yaharabitse. Regis yaharabitse reka tubwenda nk'akantu wenda twamugayira. Yaharabitse iki? Uza akavuga ngo umubyeyi w'umuntu yafunzwe akanavuga wenda ibintu yafunzwe byari bya wenda we atajyaga bivuga ati yanifuje kuvuga akongera akabishyiraho icyaha Miki ko ari ushobora kwarabivuga. None se nimba ariko kura afite twe turabihakana twari duhari kure ko akubona. Urabona Miki atari buze kujyana Regis muri kubera kwinjira mu muryango. Oya kandi nawe yamwinjire mu muryango. Gute? Ntabwo wumvisha avuga ko yinjiye mu rugo rwe. Na Regis numvisha bivuga. Yinjiye ku rugo rwe yinjiye ku mugore we. Hanyuma rero ku cyamatika aje nyuma yaho Regis yabonye umukunzi kandi nabigusobanure Miki yafuye. Erega ukuntu utandukana n'umuntu ukagira ngo ni imikino azakwirukanka inyuma. Ukagira ngo uzagenda ugaruke baragukumbuye ukagaruka baragusimbuje. Ukababara. Ibi bintu byose Miki ari kubikoreshwa n'ishyari. Nifuhe. Ariko icyo namubwira cyo ni kimwe. Nuko nimba atishi no guhita simbukira mu rukundo n'uriya bari kumwe harya ninde bamwita Aga. Birashoboka yuko kwari kugira ngo yemeze Regis amukome cyo bitagukomesha. None Regis aramwihorera akora utuntu twayiturira. Abonye ibintu babishyize ku rundi rwego uje nyuma ye agiye guhabwa agiye kwambikwa gatimba. We bari baramujyanye buboro urumva aravuga ati cyagenda nicyo bivuga. None se uyu wabana na Miki hari ubukwe bwabaye? Ntabwabaye. Ariko Regis agiye gukora ubukwe n'uwaje nyuma ya Miki. Wako nikakubabaza? Kamubabaza. Ariko basha urumva ko kantu katababaje katatuma fuha akaza kumwita umugirigiri. Gafite ukuntu kababaje mu kuntu. Karababaje. Ariko natuze kunese niko ari we wisohoye mu rugo. Nakundi twabigenza. So reka twisoreze. Natwe tuzakora part 2 kuko Regis numvisha bafite part 2 bari kuyisaba we Yesu we. I can't wait. Reka natwe tubaye part 2 ejo tuzakora part 2 y'iki kiganiro. Twaje part 2 turayibahereza twamaje kumva feedback ntekereza ko muri part 2 dushaka kuza twirinze uyu munsi kuba twahita dufata umwanya ngo duhamagaye na Regis twumve icyo bivuga cyangwa na Miki twumve icyo bivuga kuko bose bacyafite uburakari kabanze batuzi. Wabona ejo hazaba part 2 yo gusabana imbabazi siko bimeze. So rero reka mushimire wakoze ku mwanya wawe ndetse n'abandi mwese mwari mudukurikiye namwe mwakoze kudukurikirana.